uburyo bwo gusimbura FPR/Paul Kagame muri 2054 iyo ni abasobanuye impamvu muze 2054 umuntu wumva ashaka kuzakora ishyaka rigasimbura rya FPR gutsindira amatora no kuyobora igihugu muhayirandi 54 tuzahura kuko nawe n'umuntu twakinanaga ku ngufu amaze kurya umwaka n'ukwezi muri mageragere ambwira uburyo ngo mageragere yose ngizi ko ngo bamuri cyafunjwe mutabazi seriously shima rwigara hari nyasakiza imana hari barafinda seki kube Fred atugizanye nk'ukuri wakemera ko barafinda arangije gukora ikintu cyatuma njye mukora kuri barate nyoboye neke FDL na FRN bazazizana ndakubona ibintu byo kwita abantu abanzi b'igihugu ngaze ngo perezidanse y'uburengerazuba n'uburasirazuba ibyo bigukwalifayinga kuva kuri barot kandida perezida w'izitike twamuvugiriza induru kuko bishobotse twanamukubita ibishare tubakubita n'ibiti byose umuhanga ntago arwanira imyanya ya leta kuko bafite byinshi yakora akinjiza arenze ayo bo muri leta binjiza kuko abenshi bajyamo ari abajyamo nange ubu ngarinjije bamwe bari kurakara benshi bajyamo badafite ubwo buhanga bagiramo bakiba nta muhanga wiba igihugu nta muhanga wumva ko kugira amafaranga menshi ari byo bintu bikenewe mu buzima ngo bigitangaza byo n'uburwayi bwo mu mutwe niba n'umuntu yiba leta akora miliyoni eshatu cyangwa ijana akima aba ari umurwayi wo mu mutwe mu gisirikare umuntu ushoboye cyane ariko udashobotse niwe muntu mubi cyane niwe muntu utagira aho agera na gato mbese bishatse kuvuga iki mu gisirikare niba afanda kubera ngo kubita uwo muntu urushye ntabwo umaze ngo afande ngo kuberekeze ni itegeko bati mubaza ngo iburyo cyangwa ibumoso koci yatuba siriyasi cyane yakubaza ngo kuki nkubise ukamwihorera ntabwo bikureba ntabwo bikureba gutekereza bireba bakubwiye ngo mukubite urushyi kabiri nagerageza gusobanura impamvu yakubiswe urushyi uwo muntu ntabwo rero bibaza uraza kubitubagute njye nahawe itegeko ko na reka tuganire kambanda waje kwiyamamariza minisiteri ya mino umwe yavuga ariko mu kiganiro yavuzemo ukuntu 93 perezida yabajoyininze bakayijoyininga nyine noneho jenoside yakorewe abatutsi irangiye ajya mu nteko kwita ikenyine ya perezida ukuntu yaje kuvamo rero ngo manza ashaka hari umudepite wamuzanye ibintu by'ubugoryi akamutera urushyi oke mu mbona iki yabibonaga ngo nimbisha akoresheje mu bugoryi cyane kandi ngo manza atajya imbizi nabyo mukaba wumvise avugamo akantu kinjije cyane buriya rero yarangiye gukarasa nk'inzije n'urushyi ruba ruri hafi aho ngaho noneho ikibazo ku mwanya wa president niho bakorera komedi nta n'ukorera komedi ku mwanya w'abadepite bagira ngo bashyire kuri rwego abantu tuza kunyara turi nta n'ukorera ku mwanya w'abadepite izi komedi bakora nta n'ugeze ayikorera ku mwanya w'umumeya avuga ati ngewe rwose reka da umwanya wa meya wazana afite za masitazi zose bari siriyasi ku bwanjye 2029 FDL yakaba itakibarizwa ku butaka bw'uburasirazuba bwa kongo kabiri manda Paul Kagame yemerewe imugeza muri 34 akayihereza Ange Kagame akayiyobora ariko nk'umuntu waje kusa ikivi ntituri mubareho umuhungu bita Samu wa Zubi Comedy adukorera amajyabu barabikomentinze wo kuri twita ati ntibenjemo na komedi oya ntabwo ari ibyo njye mvuga uti yakoze amahe majyabu kuko nta musesenguzi dutunze uri ku rwego rwanjye nta wundi muntu wari kubibona buriya yari kubikora bigatambuka bikarangira aho ntabyabaye yaje yesi reka nange mbasuzanise mbifuriza gukomeza kugwa neza namuri umunsi ku munsi mbabwira ngo
mbifurije icyumweru cyiza ndetse mbifurije gukomeza kubaho neza mu muri mbabwira ngo dukomeze dusenge cyane kubera ko iminsi turimo nayo ubwayo ibigoye kandi buri imana iba igomba kugira ngo ituma imbere mu byo gukora byose imana idushoboze mu byo tuba turimo byose nyitwa Mwire Johnson ninge mukomeje mubana mu biganiro bitandukanye tubageze hano kuri Maisha Entertainment aho mbabwira ngo mukomeze mukore subscribe menshi kugira ngo twagure umuryango twagure ubushuti mbonaho kugira ngo nakire Apostle Mutabazi umeze neza ya namuro ndashima Imana umunsi kutuje cyane ra nuko weekend yatangiye ba nibyo bikwiye nuko kubera kugira ngo kuri byiza ubwo bintu byo byiza kandi no gutuza gana no gutuza ugatekereza uburyo amafaranga y'amatora atazagenda utariyo kandi udatoye neza ugomba gutora kandi wabura uri umukurajeri uri umunyamujye ukayatamiraho ngo rero ugomba gutekereza nzakora udutisheti nzakora udukomo nzavuza akaruru babinyishyurire nzaba inkoma amashyi niko babyita ko yemera kose igikorwa kigomba kugenda neza ariko nabareyeho ubushize reka tuzajye tugimirwe nabyo ni demokarasi yego abariyeho kuvira 17 bihangane natwe turye ariko ubwo bariyeho n'undi bazakomeza kurya nicyo kibazo ariko babirebye neza mu buryo bwa demokarasi ya consensus bariyeho bareka natwe tukarya uvuze gutyo nangira gutekereza yuko nabonye ko sonye ko ari mukanda bwana ati munyishyure muri consultants nanjijimo kugira ngo kuzana yanze gutekereza ko yakabimbaza gutyo gusa ngo mujye gutwika kandi ari imishinga nakoze nsanga rero ntacyo bitwaye buryo yego uvuze gutyo nangira gutekereza yuko nawe nabonye wari umwe mu bantu bantu batekerezaga ko ushobora nawe kuzaba uri muri kwiyamamariza wenda kuba umudepite cyangwa se kuba wajya no mu bindi bikorwa bya leta ariko abantu babonye utarabigiyemo byatewe n'iki impamvu batekereje kamanze mbashimire ko baratekereje ko nabikora impamvu babitekereje ni uko babona ntekereza mfite ubwonko ahubwo icyo bashobora kuba bataribajije nibyo bikenewe gukorega ushobora kuba ufite potansiyel ariko idakenewe yego ubushobozi bwa christian n'ubwa messi niba buteranye ntibukenewe mu izamu hakenewe ubwa degeya rimwe na rimwe rero hari igihe tujya tubyibeshyaho ikindi ushobora kujya muri ibyo ngibyo byari bujyemo n'abandi bigakunda na samu wa zubi komedi yari bishobore ugasanga hari ibindi uri buburemo yego kandi samu wa zubi komedi atakora tufite demokarasi bita demokarasi consensuelle adverse de politique niko byanditse mu itegeko nshinga mu cyo twita preambule cyangwa se preambo cyangwa se irangashingiro bitewe n'uri mukoresha twahisemo demokarasi consensuelle consensual democracy of diversity of political opinion and adverse de politique now demokarasi consensuelle bisobanura iki bisobanura demokarasi y'ubwumvikane ubwumvikane uko ubizi bisobanura iki ubwumvikane se barafinda yumvikanye n'andi ajya gutanga kandidatire twakomeje n'abandi bose ugenda ubatekereza ese ushaka kuvuga ko abari abantu bagiye bamutereraho umukono n'abandi bose ugenda ubatekereza na mbanda umuzanemo demokarasi y'ubwumvikane abagabo baricara nawe ukicara mukaganira mukumvikana mugasinze ibyo gutanga kandidatire ninde se Mutabazi nawe njya twumvikanye rero ntibwo abantu bashoboye ntibihagije kuko nimba ushoboye ukihuruza ntushobotse cyaba ari ikibazo rero gikomeye gushobora ni kimwe gushoboka ni ikindi kandi aho kugira ngo dushaka kudashobotse twashaka kudashoboye bihagije tukajya tumuhata amahugurwa ibindi tukabiha abakonsulta bakabikora ariko byibuze ashobotse ku buryo ikintu wabona umuntu ariko ukicisha ukireba koko muta ninde se akwiye ko umuntu udashoboye ashobotse agomba kubyica udashoboye ashobotse kureze kumva avuga disikuru yiteguriye minisitiri ni uko nshatse kukwereka iki kudashobora byahazana undi ushoboye
agategura ibyo ategura ukabivuga cyangwa ukabitambutsa kuko ushobotse bivaho kuba ushobotse uruta biruta kuba ushoboye kuko abashoboye ni benshi bagushoboza bagushoboza bakora consultance ibintu bikaza birangiye dukeneye gusa ushobotse kugira ngo ari we bigeze agomba kubigeza mbese nabonye ingo abakarya rugo bateka ibiryo umudamu wari bakajya akajya kubivana mu gikoni abizana ku meza gusa yego akazi karangiye kubiteka ukigeza ku meza bicyakeneye umuntu ugenda amatereka mfizi nyirirugo nyine yatoranyije yahisemo niwuzi ukunda amasahani yakurikiranya niwuzi foke nyirirugo akunda kurisha nsatse kwereka yuko ugiye uvuga ngo ndashaka umugore uzi guteka uramutse uri umukire waba uri umusazi ushobora gushaka umugore uryoshye ubuzima ukunezeza mu buzima agashaka umukozi w'ibihumbi 200 wize guteka ariko akajya aba ari we ubizana ku meza ariko nabyo nibyo bikagaragara nk'aho ari we wabikoze kandi ntabwo iyi sisiteme by'umwihariko uyifata nk'igisirikare mu gisirikare umuntu ushoboye cyane ariko udashobotse niwe muntu mubi cyane niwe muntu utagira aho agera na gato gusa bishatse kuvuga iki mu gisirikare niba afanda kubera ngo kubita uwo muntu urushye ntabwo umaze ngo afande ngo kubera ikiza ni itegeko bati mubaza ngo iburyo cyangwa ibumoso koci yatuba siriyasi cyane yakubazaho ku kintu ubuse ukamwihorera ntabwo bikureba ntabwo bikureba gutekereza bireba uwakubwiye ngo mukubite urushye kabiri ntagire uza gusobanura impamvu yakubiswe urushye uwo muntu ntabwo rero bibaza uraza guhita ubabwira uti njye nahawe itegeko nta n'ibyo mba muvuga umugabo umwe waramaje muri amerika aramuje nawe inyenyeranye ati nibanga ki tipusi za sakisesi mu gisirikare ibanga rya mbere ni ukumvira cyangwa se ni ukumva ibyo afanda akubwira ntabwo ibanga rya mbere kwigira intyoza cyane ahubwo ni uko bagomba kugira disipurine iyi sisiteme yacu ikeneye disipurine cyane disipurine timu waka soye ko abantu bashimagije mbanda cyane buriya muri iyi sisiteme note mu yindi wenda ahandi mu bindi bihugu ariko ubwo iyi sisiteme kugira ngo ajye muri iyi sisiteme uriya mugabo byamusaba yuko aza agahindura kira muto ntabwo indi makeya yavuga ngo kira muto na demo wake niyo ngo kira muto akamuvanamo agashyiramo indi akubaka sisiteme ye kujya mwihari oredi no mu magambo yavuze ntabwo bimuhara si ukuvuga ko atashoboye si ukuvuga ko adafite potansiyeri ariko noti keretse na none yemeye kuba imperifegisi buri imyaka ye ntabwo nzi ko yabimwemerera nko kuvuga iki nk'icyo kintu cya konsensisi cyamugora ariko si uko atagira icyo ayikoramo konsultansi yakuriya yavugaga n'ibindi bitandukanye ariko hari ibindi bitakunda rero abantu bagiye bagomba kujya babimenya hano hanakenerwa disipurine ibanga ubu nyine ni travayi de kipe ikora mu gihe gitangiza reka umbaze ibibazo byawe ariko narishatse kukubwira ngo tubazi ntabwo yigeze atanga kandidatire nta n'ubwo azongera azigira anayitanga n'umunsi wa rimwe bitashye muri konsensisi so ni ibiro bica muri konsensisi muzamubone abanyarwanda tuvuga ngo amatora ni ubukwe ubukwe umukobwa agomba kuba agukunda reka umukobwa tubugiranye n'abanyarwanda bazagutora ariko n'ababyeyi bagomba kuba bamugira gute bamuguha cyangwa se barashimye ibyinshi baramwavuze n'amasekuru nyuma se hari ukuntu bagushimye nduvuga mu muco si nivuga iby'uyu munsi nduvuga umuco noneho rero ababyeyi reka mbagiranye n'iyo konsensisi rero ndumva ni byiza kandi nibyo bidukorera nk'abanyarwanda nibyo bitugirira akamaro dushobora kugira benshi bagoranye ugasanga wenda nujya kureba 2013 nibwo abantu baje bavode n'abandi hari igihe cyageze leta iricara sisiteme ituyobora iricara bemeza kujya gushaka umunyarwanda wese hari n'uheruheruka mu cyapfa ko yemera ko ari umunyarwanda wese w'umuhanga w'umujeni
uri wabaye successful mu buryo bwa academic wize umuhanga hands abigisha bazanye abeshi bigisha ma university wize mushi wose yo yaje ra professor Shyaka sibwo yaje ariko doctor wo ndawe bora goburezi bamwitaga doctor nde professor mu murenzi umusa yoboye aso rimari urugaga rw'aba mathematicians ku isi urumva urwego ariho ayo urugaga rw'aba mathematicians ku isi yari ministre w'uburezi uyu munsi w'uburezi hano sinzi wenda ukuntu yabaragiye ariko hari igihe umuntu donc hari nka babiri batatu cyangwa sinzi umubare wabo bahageze muri system biranga nabo banga ko guteza ibibazo wenda baraganira bavuga ati twatumva byanze basubirayo bakomeza gukunda igihugu ko ntabwo bagiye ngo bakirwanye ni bagiye ngo bakore ibikorwa bindi bibi bari mu bizini hari cyo utwaye sinyunga cyo utwaye ariko hari igihe unanirwa gufitinga in the system abahanga babize nabashe kuganira nabo baranga ati nacyo ugomba kwiga we mutabazi kurenza n'ibindi we ntabwo uri umuntu wo gushaka provinga kufite potentiel ntabwo uri umuntu wo gushaka provinga kuri umuhanga no prove that you can fit with the system can fit with the team kandi ugakorana nayo ukumva injyana yayo kandi ukayiyoba ukayigenderamo so that is what I'm working on nicyo ndi kugerageza kubaka muri njyewe otherwise urwanda kurusavinga iyo ukunda ni inzira nyinshi waba consultant waba so nta kibazo rero mutabazi arahari ngakorera igihugu cye anytime kandi nta kibintu ntwaye igikorwa cy'ikigo cya 25 by'umwihariko mwaka utaha reka amatora abanza aze ntore neza nigishe n'abantu basobanurire batore neza byose rero iyo ukunda igihugu niyo wagenda ukibera mu Bushinwa imyaka 5 ugakura miliyari y'idolari ubishoboye waba ukoreye igihugu mu gihe uzi ko neza ayo uzakura ayo uzazwa yubakisha mu Rwanda njyewe nuko twigirira diaspora wenda si bose simbi bashinjije ariko bashobora kuba wenda bagira umutima wo kuyajyana ahandi dufite diaspora ijya kubaka za Mozambique kubaka za henahe bakuza amazu muri Afurika impamvu zabo iyo babaje bagatangira kukubeshya bakugoreka bagucurika kuko nabo badashobotse nabo ntibashobotse so ariko dukeneye ko tuba abanyarwanda bashobotse kuko ntabwo ari urwanda rw'umuntu umwe n'urwanda rwa benshi rwa bose reka tuganire nako nari reka tuganire kambanda waje kwiyamamariza ministeri ya mino umwe ni seriously diskure umuntu wayumvishe neza bizimana ubwo nawe atangira ashaka amajwi nubwo ko numvishe yiyamamariza mino umwe we yari atire yavu waje kwiyamamaza kuba perezida arabirahira arabarahira ati reka kibyo ntabwo byanze ati ndashaka gutanga umusanzu ku bumwe bw'abanyarwanda sarashaka gusimbura Philippe Mpayimana ko nari gutanga umusanzu ku bumwe y'abadirekiti bo muri mino umwe batanze batumva ko adashoboye umugabo ko twumva azanywe no kudusimbura bimeze bita ariko ntacyo bitwaye nimba hari ukora nawe muri mino umwe bakabonamo ko ashoboye kandi ashobotse rwose ubwo ngubwo yazamukorera mu ngata uru ni urwanda rw'abashoboye kandi bashobotse ntabwo ibyo nabyinjiramo cyane gusa nyine akantangaje nawe yatinyira ashaka gutanga umusanzu ku bumwe bw'abanyarwanda ariko noneho mwebwe abanyarwanda n'uburyo Charles de Gaulle atigeze ayobora n'uburyo hari abamuyoboreragamo n'uburyo dada adashoboye atako nabihuza bicaka yabaga ni rero ntago wenda bateguye cyane ariko nanone bishobora no guterwa n'icyo wenda bateguye nge ntanazi icyo ari cyo ariko nanone nk'umuntu ushaka gutanga umusanzu mu bumwe turiya tuntu yavuzeho twaryoheye wenda bamwe babona personality ye ko nyine adaheza atavugirwa ariko sinzi nimba byashimangiye ko wenda umusanzu nka consulta sava nuko njye nahise mbijyana kuri level ya minisita kuko rege umuntu yiyamaje kuba kandida perezida aramutse ashoboye cyangwa aramutse hari akarimo reka twavuga ati ubudiretere uburyerege ubudiretere waburiye anytime mu badiretere niho bavana minister the next minister ko ntabwo minisitiri bera ku biti nta nubwo bera ku mavoka cyangwa se ku ngo bamere nk'ibyobo ariko still ndi kubona hari akantu kagiye kamugora cyane
nubwo nari ngo twatangira umwanya nkomeza turaza gutangira ikiganiro mu kanya twitonze ariko hari umuntu wari umwe avuga ukuntu ngo yavuga ariko mu kiganiro yavuzemo ukuntu 93 bisi yabajoyininze bakayijoyininga nyine noneho jenoside yakorewe abatutsi irangiye ajya mu nteko kwita ikenyine ya peside ngo ukuntu yaje kuvamo rero ngo manza ashaka hari umudepite wamuzanye ibintu by'ubugoryi akamutera urushyi oke mu mbonyi yabibonaga ngo numvise akoresha ijambo ubugoryi cyane kandi ngo manza atajya imbizi na byo mukaba wumvise avugamo akantu kinjije cyane buriya rero yarangiye gukarasa nk'inzije n'urushyiri wari uri hafi aho ngaho wasanga yarasaje bikagabanyuka kuko ibintu bya kera ariko nyine kugira ubuhanga bakunze kumubwira ati filozofi ati nyine muyige ariko abanyarwanda bose ntazabigisha filozofi biragoye Paul Kagame yaje ari umusirikare ntabwo abanyarwanda twinshi igisirikare twese hari aho utaha uburyo uje kuyobora abanyarwanda ni uko wenda batari byo byamuzanye we yaje kujijura injiji yabisitetinze neza bati njye naje kujijura injiji so ariko nyine somehow funny mfite kampeyini ubona nyine haba harimo ibintu bigoye mu mwezi ubanza araswa ni nk'abasazi te kampeyini irimo abaswa irimo abasazi irimo n'abakomediyanizi ikibazo ku mwanya wa perezidenti niho bakorera komedi nta n'ukorera komedi ku mwanya w'abadepite kugira ngo bashyire ku rwego abantu tuza kunyura turi hamwe bikorera ku mwanya w'abadepite izi komedi bakora nta n'ugeze ayikorera ku mwanya w'umumeya avuga ati ngewe rwose reka da umwanya wa meya wazana afite za masitazi zose bari siriyasi ayo abantu wahaye ariko buriya biba bifite impamvu rero niyo umuntu amubwiye ngo nakiyamamaza ndamubwira ngo hatabaye konsensus kwiyamamaza mba ntekereza ko ushaka gutwika mutabazi ibyo byarenze urwo rwego ushaka kugira ngo wenda abantu bamenye ibitekerezo byawe kandi wenda babone ko ufite hari ubuhanga ufite na potansiyeli kurimo mutabazi n'indi utazi potansiyeli ye abaye ariho yaba ari perezida wenyine ariko nawe nkeka akayizi none uri mu biki none bisigaye waba uri mu biki bisigaye potansiyeli yawe irazwi aho ko washyira imbaraga mu kujya kwiga uburyo washoboka ukanashobokana na sisiteme nawe wagize urabura uti nyigisha ati wamfashije ukampocinga ahubwo wowe ukirukanka ugabura ibidahiye sometimes byaba binagaragaje yuko uri mature bwa buhanga twagukekagamo byaba bigaragaje yuko ari nk'akantu nabonye umusore w'umunyarwanda muri kuba uri mu cyo twita rwanda classified Samuel Beka Biance hari ikintu yitiranyije n'abantu bamwe bamwitiranyaho eloquence na arrogance uko ari bibiri abantu bamwe bashatse kubyinterpretinga as intelligence and that's not true ubuhanga ni ukugira understanding kugira gusobanukirwa rero hari ukuntu umuntu akora ibintu ukabona yuko ntabwo ari umuhanga wo gusobanukirwa uko ibintu bikora wenda uri umuhanga wa filozofi that's good wenda uri umuhanga w'ururimi that's fine ariko ntabwo uzi gusoma map ntabwo uzi kureba the system and how it works what is needed ntabwo uri kubasha kubisoma rwose bwa buhanga bwawe rero tugatangira kubukemanga uretse ko dushatse tubona abantu ushobora kuba uri umuhanga ariko utari umunyabwenge kuko uburyo ubwenge nibwo noneho butangira kumenya when and where to use what you already understand hari ubumenyi hari ubuhanga hari n'ubwenge knowledge is just knowing the information and the skills ariko ubuhanga intelligence bibiliya ikunda gukoresha intelligence or understanding or common sense then you understand how it works ubumenyi ni ikintu gifatanye nuko ubumenyi ni uko uzi ko umuntu abaho ahumeka afite amaraso muri we ariko umudogiteri aba azi noneho amaraso aca he yewe arimo akirigenda bite iyo temperature yamanutse niyo ngo he understands how the body function
You know how the body functions. He understand how the doctor understands how it functions. Ariko noneho wa muntu uzakaba yakubwira ngo noneho kubera ugeze aha hantu shyira urutoki aha ngaha amasegonda icumi urahita ubira icyunzwe urahita utitira aha hantu bigufashe kuhatambuka nubwo nta cyangombwa barahita gushyira kuri burakani bakujyane niba gushyiramo igipimo urasanga cyazamuka uyu muntu afite ubwenge he understands but he know where and how and when to use the information he understands in a form that is needed kugira ngo none hagerwe ku musaruro ukenewe so rero kugira ngo we umuperezida by'umwihariko utange kandidatire ugomba kuba udafite ubumenyi gusa ugomba kuba udafite ubuhanga gusa ugomba kuba ufite ubwenge akora kumvise renga ubwenge noneho ubwenge mutabazi nawe arabufite cyangwa azabugira ejo mu gitondo wewe ubwenge ngiye kumushaka ejo naba nawuzanye bibiliya iravuga ngo shaka ubwenge shaka ubuhanga dutunze byose ubishakishe kumenya kugira ngo ukore politiki ubona no kuri umwanya wa perezida ugomba kuba ufite ubumenyi bwinshi ubuhanga bwinshi muri byinshi cyane cyane birimo abantu ugiye kuyobora uko bateye uko batekereza umuco mbamutima zabo ariko ukarenga ubuhanga ukaba ufite ubwenge noneho ukaba ufite ubwenge bwinshi kuko n'umudepite agomba kuba ufite ubwenge ariko kuri perezida ugomba kuba ufite ubwenge bwinshi icyo si kimwe muri package imwe yayo ndiyo ubumenyi ubuhanga ubwenge aha ukaba ufite n'imbaraga power neza simvishe kuri uriya Jean Mbanda atamenye nuko bigenze ngo De Gaulle amufata n'intebe ya Ferwafa nasa ngo afite power yari imufatanye kandi imufatanye oya afite wenda power y'umunwa kandi yonanye ndayifite power abantu bafite power bya nyabyo ntago ashatse kwiyamamaza akabona De Gaulle amutandukanye mu buryo atemera ntago aza ngo avuge ahubwo abamushyizemo mwese ashobora gukora ku buryo mufungo kuko afite power ku wenda abona hari amanyanga mwakoze akaba exposed mugaterwa icyizere yego kuko afite power niyo mpamvu kugira ngo ube president rero ugomba kuba ufite ubuhanga n'ubwenge bwinshi na power kandi nyinshi gatatu ukaba ufite n'amafaranga kane ukaba ufite na popularity gatanu ukaba ufite abantu muri sisiteme bakigenza bakwemera cyangwa se bagutinya bariya abantu bose uri kubona bari kwitorera hariya uretse Paul Kagame ubyujuje ni ndende ubiziho ntawe ku buryo ashobora guhamagara umuntu uyoboye ubutasi agahita yikanga ati ntamwitabye se ubwo waba ari mu gihugu cyane shaka ni bande ubona byuzuje ntawe tugomba rero kumenya njye mutabazi nkunda gukora izo disikuru cyangwa se ibyo biganiro cyangwa se izo nyandiko zifasha abantu gusobanukirwa n'ibintu ubundi bumvaga birumbaraye batari kubyumva kugira ngo turusheho kubakira u Rwanda twifuza kuruta no kujya kurwanya ikindi ubundi nta nubwo bibaho ubundi ntago abajeni bakabaye bakorera leta bakaba bakora muri sector privé niyo mpamvu abantu bashaka gupushinga nimba ukunda na Mutabazi mupushinge projection 17 z'amadolari zo gukora umuhanda gari y'amashwa kilometero 1,500 muri Afurika yemerwe igere kure abaperezida benshi bayiyumvemo wenda mu myaka 50 imbere izashyirwe mu bikorwa ntabwo ari ngombwa ikorwa ejo mu gitondo namara kuba uwo konsulita Afurika yose ikenera uza wamufashije kurenza kuvangura mwa minisiteri cyangwa ikindi cyose washaka kumuha nubwo nabyo bije ntabwo wabyanga ko ni ugukunda igihugu ni ugukorera igihugu
ikindi umujeni yakora muri leta ariko ntago yarwana imyanya ya leta icyo kirumvikanye yakiyamamaza ariko yakiyamamaza habayeho consensus ababyeyi n'umukobwa bose barakurwariye indege ariko nimba ari umukobwa gusa warwaye indege najye kwa muganga mutera ibishinge bizashira cyangwa ajye no muri dusha afungura amazi akonje birashira ariko nimba n'ababyeyi bavutse umwana wacu umukobwa wacu arakuze kandi ni wowe twabonye umukwiye just go there kacapa kazi ariko bijyambe bazambonye umuntu guta a genius uri kurwanira imyanya ya leta it's a disgrace it's disgusting ede uri na menace jo washiduka gwe mu ringo tutazi bikugushijemo kuko nyine uri muhanga wabaye menace mese ko muri kuvuga muri kuvuga n'umugire mwana w'abantu bari gukora comedy niba murugire mwabonye nyine mutabazi yagiyemo byabindi isura byajya ku rundi rwego harindi mwa muri kuvuga mwa muri kuvuga kuri mutabazi nambaye menace re none se ukaba menace ugamije iki nimba uri umuhanga kuko nuko babivuga nimba uri umunyabwenge kuko babivuga uyobewe ko nta power ufite none se uyobewe ko nta mafaranga ufite none se uyobewe ko popularity yawe iri limited ku bantu bakoresha YouTubes ni ikibazo bityo bwa buhanga bwawe burya byari ikinyoma you don't understand ntago nawe usobanukiwe uri injiji ariko yize ya mvugo wabifashe mu mutwe nyine waraburutse wabifashe mu mutwe ubona uri mu mbona biyita nk'inkingi yo mu rukari ntago ariko bikora umuhanga ntago arwanira imyanya ya leta kuko afite byinshi yakora akinjiza arenze ayo muri leta binjiza kuko abenshi bajyamo ari abajyamo nange bari injiji bamwe bari kurakara benshi bajyamo badafite ubwo buhanga bagiramo bakiba nta muhanga w'igihugu nta muhanga wumva ko kugira amafaranga menshi ari byo bintu bikenewe mu buzima ngo bigitangaza byo ni uburwayi bwo mu mutwe niba n'umuntu yiba leta akora miliyoni eshatu cyangwa ijana akiba aba ari umurwayi wo mu mutwe ari inseke ubundi umuziki wewe minisita imyaka itatu ushobora kuba ufite miliyoni zirenga ijana wewe minisita imyaka ibiri ufite miliyoni magana abiri kuri konti zawe ku giti cyawe umuziki ku buryo ugera nawe ujya kwiba kabiri uhereye kuri ayo ngayo ushobora kugenda ugakora konsiritanse ukajya ukenerwa kambodiya venezuela hose uzenguruka ugenda winjiza amafaranga kuko uri umuhanga ariko abantu bambeshya mu rwanda ngo ni abahanga akinjira kuko uba minisitiri mvambike manga shaho muzaruswa sinabwese ko porofeseri umwe murenze uyu munsi ayoboye urugaga rw'abamatematisiye ku isi ntabwo rero yari afite kurwanya kuba minisita wa edikesheni mu rwanda ntabwo yari afite kubirwanira ntabwo wajya kwiba minerivari hari igihe abantu rimwe na rimwe banitiranye ibintu umuntu uri eloquent and arrogant nka samuel beka biyansi ngo ni umuhanga really does he understand really ngo ni umuhanga mu byo ntazi ariko collectively he is not he is eloquent and arrogant in this spring and some other things in a gm ku ruhande bazibazo byawe hariya ngo bimeze bite hehe mvuga ngo icyo gutanga kandidatire abantu banekeza ko kandidatire ni injiji yego bazasanga imbanda abajijura nabonye yazanye umuvumo wo kujijura none ikibazo wagiye uhera mu mbanda none ushaka kugira ngo ubahere wagiye ubasamurayizinga aho ubasamurayizinga aho ashaka kugira ngo duhere kuri bano bantu bagomba kwiyamamariza kuba perezida cyangwa se kuzahagararira reka musome ino nyandiko nanditse byose bagenda ubisangamo yego presidential candidates 2024 uburyo bwo gusimbura fpr slash paul kagame cyangwa se pk muri 2054 mvuze kangahe 2054 yego
kugira ngo tumekinyeshwa ko turi kumvikana kuvuga ndi kuvuga BM54 yego uburyo bwo gusimbura FPR/Paul Kagame muri 2054 iyo ni abasobanuye impamvu muze 2054 genocide akora abatutsi yabaye muri 94 teranye imyaka 63 ni kangahe 54 yego iyo habaye amahano muri societe ubwo ni ubushakashatsi it's purely academic and scientific urayahagaritse agafata umurongo wo kugira ngo akosore ubugoryi n'ubupfu buri mu mitwe y'abantu ideoloji ipfuye umuntu imyaka 60 si 10 si 7 si 5 si niyo mpamvu umuntu wumva ashaka kuzakora ishyaka rigasimbura rya FPR gutsindira amatora no kuyobora igihugu muhayirandi 54 tuzahura mbere yaho ntacyo mwijeje kabiri abanyarwanda ntimuzamushyigikire ko byatugirira nabi dutegereze muri 54 twakomeje ubwo buryo rero bwo gusimbura FPR Paul Kagame muri 2054 ni ukuyikorera umuntu wumva ashaka kuzayisimbura no kuzagira ishyaka rizayisimbura nizere karimo rero kabiri nizere karimo ayikorera afite umwanya runaka ayobora kandi akora neza mu bantu batanga umusaruro mwiza nizere kurimo ayikorere kugeza muri 2044 ntiwanyereka abantu ngo baje muri 2024 turacyabura imyaka 20 kandi bakaba bayikorera abariya bose baje nta n'uyikoramo uretse Mpayimana ujeje mu gitondo ashobora nuko ataramenya aho byerekeza akiri kubaza imiryango binjiramo niyo basohokeramo yamina ubumwe kandi nayo ubwo ahandi bamubaje ubwo ashobora nuko atazi ko wabaho wazimina ubumwe ahandi ntagahazi no kuri neke azimina ubumwe na neke hano njye ndavuga uhazi uzi igihugu cyose nahatabye umuzi nahatabye fibre boutique byose ayikorere kugera muri 2044 cyangwa se kugera muri 2059 byibuza ukazaba icyo gihe umaranye nayo imyaka 30 uyikoramo kandi uri successful muri yo uwo niwe ushobora kuvuga ngo reka nkorere abagabo mu ngata it's a science it's a not igihe ukikorwa ntabwo byuka mu gitondo waza kawunga ukayiba ngo rega uzi ko neke mbonye ngo yasohoye ntibisabwa ngo imyaka ngo ndayojoje ngo udakemwa mu cyo n'umwifatire ngo muri karitsiye baranze oya ntagaruka bigenda iyo ubikoze uwikoze gishenzi cyangwa se mba ngomba kushakira hagati y'abaswa n'abasazi n'abakomediye uwo aho nagukarasa dufite abakandida hari uwitwa Paul Kagame wa FPR hari uwitwa Frank Habineza wa Green Party abakandida bigenga ni barindwi hari uwitwa Diane Shima Rwigara abanyamakuru nashyizemo akantu nababonye nababonye yasohotse muri VOT bacunga ko ikanzu igeze nk'aha iyo uri gusohoka mu modoka izamukaho kidogo bacunga nyine ahandi yari yazamutse o maximum barafoto mwari mugamije iki subireho akaba kajemo byose politike birakonda byose birakonda rero nk'uko ndabyo bw'iki nabonye abantu n'ibiganiro narabiboye mugira ngo sinababonye mufata ifoto nayo ndi kuvuga mukayigaragaza nk'aho nayo ngeze umurimo wazamutse nsa n'uwasemye cyangwa wahengamye kandi mwajye gufata ba Bruce Melody cyangwa se ba The Ben mukabashyiraho ifoto aho mugacunga ahantu nyine yari ameze neza cyangwa mukaza niyo yifotoje kuri Instagram akariyo mushyiraho mbese mbese yakomba ngo ntabibona ese ubwo ese sitamu ndetse nazo ntiyasigara ikibazo no muba mundwanya ndetse ni iki kiba mugabe nyuma wabaye ukaba utekereza ko ntabibona
Wo kujya umuntu wenda najya gusacinga amafoto yawe online. Azajya abona ahantu hose nyine tu. Wasabye. Kandi we ya make inze shoko arabifatira ahantu nyine byaje. Byakarenye gutyo. Ibyo bintu nshaka kubire. Nase waruzi iyo wemeye gufotora ahantu president ari ifoto ijya kuzisohora abanza kuzicekinga. Ni umunyamakuru hari umuntu ugomba guselectinga izo ushyira hanze. Nese kuki bikorwa. Ibyo ndabizi. Ariko noneho haramutse ari nk'urwanya perezida kandi batamucekinze cyangwa se batagize gute we yagenda agashaka ifoto ari bugire gute iyo foto wa ari bukoresha bayikoresha mu nyungu zabo. So rero dufite Diane Shima Rwigara waje yarikosoye waje yarakuze mu mutwe cyagiye afite imyaka 33 afite 43 ari mu murongo ahumure nta muntu uzamubaza impamvu atarashaka arimo ashinja inzego z'umutekano ngo assassinations bitari ukuri kuko ari urwego ari n'inzira byacamo ari ibiri bushinjwe inzego z'igihugu ndetse Kayumba se yageza ntabwo yashinjijwe yego ariko hari inzira byaciyemo ntabwo ari guessing hari inzira bicamo abantu ibyaha bikabahama ibimenyetso bikaboneka ibindi byaba ari guessing kumukeka ibindi byaba ari guessing kuko nawe n'umuntu twakinanaga ku ngufu amaze kurya umwaka n'ukwezi muri mageragere ambwira uburyo ngo mageragere yose ngizi ko bamuri cyafunjwe mutabazi seriously ma se are you see are sure are like no njewe mu mukipango hose twari tuzi umuntu bita mutabazi kore wa muvu wa muvu ndamubwiranye twa twitaga abana twitanaga ba camarade camarade ngira ukuntu ayo makuru yarumvije atumva bamuri cyari arubashywe yari n'umuvunyi niwe utuvuganira ibintu bimeze neza atariko noneho ati bavuga ko umusaza yari yamubabariye ngo noneho ngo umuntu wite mutabaza aramumanura can you imagine bagusize icyasha nk'undamutse mfashe umuntu wazanye narrative muri mageragere si kwivi wamutegurira umwandiko wambabarira umbwire mbabarira umbwire tugizanye ukuri ko dukundana muzi dukundana mukanandwanya tunicaranye n'umuntu mukamumagara nkagaruka kimwe bibyo bibyo umuntu yabikozeho ko aranyifuriza neza yambwira tugeze muri mageragere wa buri mustari ko bazi ko ari umuntu wita mutabazi ngo umusaza ababarira umuntu ngo akarenga akamumanura bivuga ngo urakenewe hariya baragukeneye namenye se banyene ngo bantere amabokisi namenye banyene bakeneye ko bakeneye n'uwo bagize umuyo w'umuvunyi bakeneye uwo bagize umuvunyi ndetse njye namenye banyenereye iki nako kaba gaciyemo ariko abantu tujye tugira so Diane rero yaje ashinja inzego it was stupid and irresponsible and immature none agarutse uyu munsi yaje ashimagiza inzego z'umutekano akivuga kuri VOA yaravuze ngo nzatanga kandidatire dufite umutekano ngo ndetse urenze mwinshi cyane ngo kuko abaturindira umutekano banyagirwa n'imvura twe turyame 2017 nibyo wagomba kuza uvuga kuko nabwo baranyagirwaga ntabwo imvura ije uyu mwaka ibyo yari imbere yakoze ntabwo byari neza and it will cost you I don't know how much muri politiki tuhari icyo twita capital politiki tiya impe epuize ta capital politiki ubye ton capital politiki ukura bikonjiga ntabwo naje kwigisha konjigazo hano no kuziga so icyo nari kiramaritse azana manifesto ijya kumera nk'aho yayishishuye kuri Dr. Kayumba niba batangiye kuvuga ngo azakora ku buryo abanyarwanda bose bakira that's a lie it's a scam gute uzabikora gute so arangije aravuga ngo agiye kuzana umutekano w'ibyo kurya n'imiturire ikibazo ni agomba kudusobanurira ngo gute niba twamara gusobanukirwa gute tutari kuzikurusha ibitekerezo abari kuyobora abahu tukajya ku kibazo kikurikira rero atashobora gusubiza none se ufite imbaraga ariko niba ko bindi bajya gabaza ngo urafise karina abarundi you have power you have a presidential profile not okay none se ubu nawe ntuzatubeshya ngo bakwibye amajwi utazi kuri ubundi nta muntu n'umwe ujya wibwa amajwi
keretse umuntu warengeje 45 ku ijana warengeje 40 ku ijana nako umuntu wese uri munsi y'amajwi 40 ku ijana ntazigera kubeshya ko bamwibye amajwi ahubwo yari umwesikoro yagiye kuri lisiti y'amatora baramuvumbura uko umuntu wese ukwalifayinga kuba president w'igihugu iyo ugiye kumwiba amajwi ayo maboko ahita acika ukibitekereza ukora ku majwi akaba turi wote tansiyo n'ubisewe ariko murugero reka mutume uziye amajwi ya Paul Kagame uzagerageze try ukuboko kurekure nakongera rero iyo bakwiba amajwi bigashoboka none se utarinze amajwi yazarinda ati igihugu kandi tuba tugiye kukurindisha ibintu bibiri bikomeye tuba tugiye kurindisha igihugu n'itegeko nshinga none bikomeye no kurinda amajwi ibyawe ni uko ni ugusakuza ni uku simve n'iyo ngo yakwepagaho mu baje bya Ferwafa na Dogo agahita kwepera kukwiyamamariza kuyobora Minubumwe ariko nayo ntabwo yabikozeho bya Minubumwe cyane ahubwo yakoze mu kuyobora hari private sector kurenza sinzi ukuntu abyumvise ntabwo ndabidiserina neza ngo mbisesengure kuko nubwo yakoze biriya ntagire ngo twe ntabwo dusesengure tuba turi ku ruhande turi kubikurikirana tuba turi kubikurikirana profiling tugenda tureba ngo what is this ze ntabwo uri expired ko reka mwereke sinzi nimba arusha imyaka Paul Kagame sinzi nimba bayinganya I don't know kuri gurimu ze aramu Paul Kagame aramusumba kure ariko nawe afite aka filozofi katari kabi naragafitemo ariko ikibazo hari umuntu usaza aba expired nuno Paul Kagame we aho gasaza abajene bakiri bato bamwe abasiga mu kuba update so ibintu bibiri rero bitandukanye burya tujye tubyemera reka nivugire ibyo ngomba kuvuga hari Diane Shima Rwigara hari Nyasakiza Imana hari Barafinda Seki Kubo Fred aho tubwizanye nk'ukuri wakemera ko Barafinda yarangije gukora ikintu cyatuma njye mukora kuri barate nyoboye neke gute nyuma y'ibintu bivuze neza reka mutabazi ngo reka ngo abonye ngo ajya kuri lisite nimba mushaka ngo tugire demokarasi freedom of speech simwe nirwa mubivuga reka nabo tubye exercising reka tujye mu itegeko nshinga yavuze muri mikoro yari afite ya the dynamic show wayibonye afite akana n'indi mikoro gutya yego aravuga ngo azashyiraho perezida Nsenye muri ubwo ngo nubwo yagize abaperezida aba vice perezida bane ntabwo yagize perezidanse enye icyo tuba tukiretse n'igitekerezo just an opinion aravuga ngo iya Kigali izayoborwa n'abaruda aravuga ngo ngo amajyaruguru azajya FPR ubwo nyine azaba yayitsinze mu ntekerezo ze uko bitekereza bayobozi murimo zimwemeza ko azaba yayisinze hari ikibazo se ubwo nyine azaba ari 254 ari kwikwega akageza 2024 nta kibazo azi kwihutisha space and time aravuga ngo y'amajyepfo azajya peside cyangwa se sinzi irindi shyaka yavuze none arangije ahita avuga ngo FDL na FLN bazazizana ndakubona ibintu byo kwita abantu abanzi b'igihugu ngaze ngo perezidanse y'uburengerazuba n'uburasirazuba ibyo bigukwalifayinga kuva kuri baroti FDL yakoze genocide none uvuze ko uzayiha perezidanse waba uri gutwika rero twikuva kuri baroti genda tubaye abademokarate ba nyabo ubundi Fred Barafinda akaba yava kuri barote mu itegeko nshinga rya Amerika kuri amendment ya 14 baravuga ngo umuntu wese wakoze insurrection n'umuntu wapurezinze wabyinagiriye washimagije an insurrectionist ntiyemerewe kujya kuri barote buriya nshaka kujijisha ni ukoze umukandida uvuga iki kuri Ingabire Victoire na Maitre Ntaganda Bernard ngo bariya n'abantu b'abagabo toka hapa enda zako va kuri barot kuko ushimagije an insurrectionist
si mu munsi umwe nzabona ngo babakuye ubusembwa bakabemerera kujya kuri te yitora niyo bizaba ari muri 80 muri 2080 yumvuga igihe umuntu yigeze ashaka gutembagaza ubutegetsi ntago yemerewe kuzigera yiyamamariza guhera mu isibo kugeza ku mwanya wa perezida simushaka demokarasi se that's democracy rule of law igihugu gikurikiza amategeko mu byo twikamo ntago twika ushyigikira FDR no. Ntago twikubeza ntago twikubavuga neza kandi mu bantu bashaka kubaseko ni mu bantu baraje ari abakomediye kwiyemeza ku mwanya wa perezida mbese natwe abanyarwanda twigira abakomediye mbese udagasinzi wimurebye mu maso ubona akina komedi nubwo yakiye wenda kandidatire za zubi komedi ariko ntago akina komedi nta nubwo baje nk'abakomedi ntago ari jenzi ariko niba dushaka itaba jenzi barafinda mukure kuri baroti mu bisheke na cyangwa mu bishokoro ahamubereye ajyaho ntawamutumye kuvuga ngo FDR azajya perezidansi kabiri nta muntu uri kwiyamamariza kuba perezida ugomba kuvuga akajambo nk'utwika ntawe ntibyemewe ibyo iyo mbivuze rero nimubona ntakwiye kubivuga muzambwire tube ducumbikije kuri demokarasi yewe ntabwo ari ibyacu tube tubiretse iyi niyo demokarasi nuko umuntu adakora ibintu ngo umurebere aho nyora itegeko umurebere ngo ntamuvugaho ngo bakagira ngo ndamwibasiye no nzi gutandukanya kwibasira nshatse kwibasira najya muri private life y'umuntu na allegations zose bamuvugaho uko ni kwibasira ariko iyo witisayizinze ibyo uvuga call it a debate call it a confrontation of ideas ariko nkuvuga ngo ndakwibasiye dufite rero bakifinda sekivu ofurede yakabaye ava kuri baroti gatandatu dufite muzehe mbandaja nawe twamuvuzeho uri kwiyamamariza hagati ya bintu bumwe na turako ariko buriya ntari kwiyamamariza turako di bintu bumwe ferwafata na turako ni kimwe muri ibyo bintu bitatu uko namwumvishe karindwi dufiteho Habimana Thomas nani Habimana Philippe cyangwa se Thompson the rapper icyenda Harerimana Manirareba umunyamurage wifuza ko nibamara kumutora azareka kuba perezida agahita atangira kampeni yo kugira ngo abe umwami ibyo banyarwanda ni wowe bazabimwemerera cyangwa bakabihitamo kuko demokarasi is the power of the people by the people for the people abaturage rero nibahitamo kujya mu bwami ubwo bazamutora ariko reka nkomeze nsome ubwo ibibazo byawe kugenda byegeranya yego nanditse ndavuga ngo iyo wiyamamariza kuba perezida ugomba kugaragaza uruhare rwawe mu byagezweho biguha ubuhanga n'ubunararibonye by'uko byubatswe cyangwa se by'uko byubatse n'uko byubakwa ahandi muri aba bakandida bose bari kumwe na perezida hari uwo ubona abifite ndakomeza ariko iyo uturutse hanze ya sisiteme ugomba kuba hari indi sisiteme wubakiyemo ubuhanga n'imbaraga nawe wubatse iyo sisiteme ushaka gusimbura igice kinini gifite imbaraga zitari nke kikaba kiri inyuma yawe mu buryo butaziguye bari baje kwiyamamaza ari byo urabonana ntabyo umuhungu bita Samu wa Zubi Comedy adukorera amajyambu barabikomentezeho kuri twita ati ntibenjemo na komedi oya ntabwo ari byo njye mvuga uti yakoze amahe majyambu kuko nta musesenguzi dutunze uri ku rwego rwanjye nta wundi muntu wari kubibona buriya yari kubikora bigatambuka bikarangiraho ntabyabaye yaje nka kandida depite ariko agiye kuvuga avuga nka kandida perezida ntabyo mwabonye yavuze ngo afite poroje yo guteza imbere urubyiruko icyo gihe rero ntabwo ukiri umushingamategeko uba uhindutse egizegitivu
kandi executive uriyamamaza ni president undi muntu uriyamamaza muri executive ni meya so keretse rero nimba yageze ariya akabyitiranya ashaka kwiyamamaza kuba meya Ted Cruz muri Amerika ni mu Republican w'umusenateri mwiza cyane ariko ntago arigira kubwira abanyamerika proje bafite abateza imbere wahubwo araza akavuga umushinga w'itegeko atagira imbizi nawo agomba kuzahembana mpaka uhindutse mpaka iryo tegeko barikoreye amendment mpaka iryo tegeko barikoreye barivuguruye abantu yo nubanga abantu biyamamaza birasekeje kandi mbivuga nshyiramo gusaba imbabazi kugira ngo atagira umuntu ubiremereza kuko si icyo mbashaka ufashe mu badepute no ku mwanya wa perezida bose ukabateranya mbese abantu bose bagiye gusinyishira mikono n'abari ku marisi y'amatora biba bitangaje usanze perezida Paul Kagame ari we wenyine uzi ibyo agiyemo urimo atari ikibazo ni ikibazo no nashyizemo n'abadepite uti kuki ubundi umuntu wiyamamariza kuba depite yakabaye wagiye usoma europepa zitareze muri covid abantu benshi basomana ari imyanya yatanzwe ngo ndebe ko twiganya hawe umwanya n'ibindi bintu nk'ibyo si byo yazamuye mu ntera cyangwa se yavanywe n'ibiganiro abantu bakora bavuga ko watakaje umwanya n'uwo uhawe si byo ariko hari ibindi bintu byanditseho ngo inama y'abaminisitiri yemeje umushinga w'itegeko ngo yemeje umushinga wo kuba u rwanda rwakorana ngo n'igihugu cyitwa gutya ngo cyase u rwanda rwakorana ngo ubutaka ubu n'ubu babuhaye ishyirahamwe iri n'iri urabibonye iriya mishinga iba iri hariya y'amategeko umuntu wiyamamariza kuba depite ubundi akaba yatubwira ngo yose narayisomye no ntabwo nasomye iriya mishinga gusa ahubwo yose nagiyeyo bari kuyitora cyangwa se yatowe mu mwaka usoza wa manda yabo ngiye gusimbura yose bayitoye nicemo umuturage yemeye kwicara mu nteko buriya umuturage yemeye kwicara mu nteko igatangira hari igasoza hari akajya n'igitekerezo so yatanga nta gitekerezo watanga ariko ubu hari umuturage arabyemerewe sinzi nimba umuturage atemerewe no kwaka proje ziriya proje zuzuye ziriya baba batweretse nyine kuri repepe ukagenda ukareba muyifotore muyime muyifotore muyime muyifotore muyime byaba bitangaje ntabyemerewe gusa ubwo si yatanga ko bakora za koperasiyo za gisirikare ziri top secret ariko izisanzwe wakabaye uyifotora ukayimpa yose none wa muntu ushaka kuba umudepite agasoma ingingo zayo zose dore ko banaganiriye ahari none yaza kwiyamamaza akatubwira ati reka mbabwire nk'imishinga icumi y'amategeko mbona irimo inenge n'ibyuho nshaka kuzakora ku buryo ivugururwa ikanozwa akinjira sasa mu mishinga y'itegeko noneho akinjiramo akayisasanura akayigosora akayikubita akayigarura n'abaturage mukaba ibyo bintu se wakoreye muri iyo mushinga w'amategeko noneho akavuga ati ahubwo hano twari gukora gutya kuko na gutya kuko mu gihugu cy'irunaka we bakora gutya kandi impamvu babikoze gutya mu mwaka 2008 babikora guku dufite abadepite bamwe badasoma bareba abandi bazamuye n'abamanuye nabo bava mu kazi bakajya kureba za kanyombya na James bagaseka bafite aho tukayabona nakiyungukira ku nteko mwumva umwe arambwira ati abadepite hano benshi baragutinya mutabazi mutinya mike ase bo mutabazi njya nigira n'ibyago nkageragere ngo ninjye wafungisha umuntu n'abandi mu nteko ngo baraninya mike ko babahaye verite na TXL mutabazi hari narava bambonana wowe yawe uryamye tujye tubyizanye ukuri Let's be honest ariko gutinya guterwa ni iki they never use their minds they never read ntabwo bari informed ntabwo bafite the full information they are supposed to have ntabwo se kuvuga ibintu bingana gutyo ngo wagiye we ngo no ndi rugeyo noneho naba mfite ibingana gutyo kuri inshuro 300 kuko ntabwo nawe ngiye gukinayo bino mujya kubaza abanyamakuru mwabazaga mbanda nyine bagurukana njye wambabuza ubusa leta nkubituraho imishinga y'itegeko itatu
Nomero tatatu nkuru kwa mushinga ipi y'amategeko atatu nkahita nkubwira weakness ifite nkahita nyidecompose nkahita nyikuzama nkahita neza kwazo uracyahari uracyahari peti uracyahari uracyahari dukine watashye aho ngaho rero ni bwana bagati ndoro umuntu yaje azi ibyo aje gukora ariko ibyo no gushora no gushoboka ni ikindi kamumeza nsome arabakiri wa ntambara yo kuza guprovinga abanyarwanda ko ari cyo bashoboye mutabazi nabo nyiri ku rwanda muri ko provinga It's already proven. Ndavuga rero hano ngo gusimbura system runaka utari muri bakize igenza bayubatse bisaba ibitekerezo bidasanzwe n'Imana icengeza amatwara itisukirwa no kuba abaturage bahaze umuyobozi regime na system bihari ku buryo kandi ntabwo ari iyo kesi yo mu Rwanda ntabwo abanyarwanda baze feri bose ibyo yaba waba ubeshya abanyarwanda waba ubeshya isi wenda abazungu bashobora kuba bayihaze cyangwa baduhaze ariko abazungu ni abazungu ntabwo batuyoborera igihugu si n'icyabo EDAYEM maze nsarere Rwanda classified classified bene wanyu ariko bakora abantu badushaka iki mu mwari yapfuye ati wowe bibaza abanyarwanda bateye Rwanda ex ni gute wowe uri muri Netherlands ariwe ugomba kutumenyera ibihari n'ibidari ntagomba kurakara utari wo kurakarira umuzungu yadushaka iki ibindi badushaka iki ese umunyarwanda wo kucyumva ubarebera bikaraga kuriya twatoye abayobozi barabikaragaho nibo batoye twe twari twikaraga kubo batoye kwanza banagira umwami twari twabaza impamvu bagira umwami namuhitamo yabo uribuka Museveni avuga ati ngo ntabwo ngo mwishimiye uko ibintu mbivuga cyangwa mbikora ngo nanjye maze igihe kirekire nishimiye uko ibintu mubitwara iwanyu ngo uburyo murya uburyo mwambara uburyo mwitwara ati ni ibintu mba mbona biteye ishozi ati ariko nk'ibyanyu ni amahitamo yanyu wasanga mubikunda ibyanyu mubyigumane so rero hano ndavuga ngo gusimbura sisiteme runaka utari muri bakize igenza bayubatse bisaba ibitekerezo bidasanzwe n'impano y'icengeza amatwara itisukirwa no kuba abaturage bahaze umuyobozi regime na sisiteme bihari ku buryo hagize uwicwa ari kuyirwanya bose bakwiroha mu mihanda biteguye kwicwa no kwica kuko parisoke ubwo ndavuze ngo kubera uwo murizo we it's a joke ndavuze ngo kuko ndavuze ngo kubera ko because ubwo nari mvuze ke y'umurizo ariko ntabwo ariko biba byanditse parisoke kubera uwo murizo hari akantu umuntu agakaze ngo nazabakira koko kuko imbaraga z'abaturage ni umujinya wabo nta baturage igihumbi nta baturage ibihumbi icumi barakaye kandi bari coordinated nta mpinduka nta foto nta cyabaye nta bihumbi icumi birakaye nta mpinduka ziba ufite urusaku rudakenewe we nyamanza rero ko ni kirebe rero navuganaga nawe hariya muri comment sarakara rurakara cyane na telefone yawe tuyimena hari abantu ubwo ndashaka kubwiriramo ndakomeza ndavuga ngo ahabaye amahano mu benegihugu nk'ayo mu Rwanda jenoside yakorewe abatutsi 94 gusimbura yahagaritse kandi akagarura akavana abantu akabavana ubuzima bajyana ibintu mu buryo bw'imyumvire na ideoloji zari zibateye nyine gupfapfana gutyo gusimbura bene uwo ni nyuma y'imyaka 60 ubwo ni muri 2054 gusimbura Paul Kagame byo ni muri 2044 Ange Kagame amaze manda ebyiri atuyobora mu migabane ibiri y'umusaza baba wa taifa utabyumva gutyo nawe yandika ibye Rome for the African giant hashtag Paul Kagame njye kubwanjye mva nkubwira akantu ku bwanjye 2029 FDR yakaba itakibarizwa kuko ku butaka bw'urasirazuba bwa Congo
kabiri manda Paul Kagame yemerewe imugeza muri 34 akayereza Ange Kagame akayobora ariko nk'umuntu waje kusikiva bituye mubareho akayobora umusaza agenda amwereka technique atakirana birya na gutya then bira 34 akamureka akamubwira ati nawe fatiraho nzajya bugira inama mu ariko ntakuzo umbwira buri munsi ubu nawe wamaze gukura nawe fatiraho akatuyoborera manda kuva muri 2034 kugera 39 agacomekamo ne 2039 kugera 2044 niyo mpamvu mvuga ngo umuntu ushaka gusimbura Paul Kagame utari Ange Kagame tuzavugane muri 2024 mu myaka 20 iri imbere azaza tuvugane ariko nawe azahora muri FPR azaza tuvugane ubu muri FPR ariko cyangwa ubwo bamutegura umunsi ariko wo muri FPR uzamusimbura Ange Kagame muri 2044 icyo gihe washyireho undi bizashoboka kandi kubivuga umushakashatsi injiji nabo ubwenge buke rwose skip it jya kukina ikiganiro cya barafinda kirahari then muri 2054 niyo FPR yatsindwa amatora akagira indi shyaka ritsinda burajya nta kibazo nagira ariko mbere ya 2054 ntacyo twavugana it's scientific niko imboneza iziguha nicyo realite y'u Rwanda dusaba tubaye abanyakuri n'abahanga dore ko twese twigize imyozi abantu bose bigize impugu kwa wa mugana mutabaruka paragrafu zaza navuga ngo ariyamamariza kuba perezida ntibakavuge gusa ngo bazadukorera ibi na biriya batagaragaza strategically uko bazatuma igihugu kirushaho kugira umusaruro munini mbumbe GDP nuko umusaruro uzagera kuri twese cyangwa bose abanyagihugu bose maze umunyagihugu wese naburare ntarare rwantambi ntarare hanze ntarare ku gasi ntiyambara ubusa corn of Maslow basic needs promise and prove that you have strong ideas and a team which knows how to and you will secure some votes and don't give up when you fail and lose. Don't be a bad loser. Harya ngo warufite ibibazo ibibazo kugira ngo yewe ujye ubisubirizamo oya bimbaza ubwo we nanjye gutanga ujye ubisubirizamo iyi muri kuri university twita public lecturing ubwo natangiye gutanga ubwo namaze gutanga public lecturing ubu noneho mbaza ibibazo ndagusubiza ibibazo nari mfite nubwo bisubijemo ariko ibyo yunivesiti isigaranyemo nashaka kubaza hari mu bagiye batanga kandidatire zo kwiyamamariza cyangwa se ku mwanya wa mwarimu inosa na Diane Niwambona uzabambwira ngo maze iyo umuntu azi ko yarenganye ntago atanga kandidatire ku mwanya wa perezida ajya ku muvunyi akandikira perezida mbese aca mu nzira zo kurenganurwa ziteganywa n'amategeko kriteriya yitwa ntekereza ko narenganye iba yari kriteriya yo kugira ngo umuntu atange kandidatire ushobora gusanga muri amerika barimo abakandida 10,000 bose barenganye muri amerika nabonye umuntu bafunze imyaka 40 bamushinja yuko bari baramufunze burundu bamushinja yuko yishe umukobwa nyuma aza kuboneka ko ari umwere nyuma y'imyaka 40 kuki atatanze kandidatire yo kuba perezida se akarengane umbwira kanyabihu umunsi ubwo yaraburanye uwo mugabo karengane kanyabihu wenda atari n'akanyabimata ahubwo kwabigira inzira yaraburanye yarangiye yaburanye inde uwo mugabo yabaye umwere nyine leta imuha $16 million z'amadolari yimuza amarira aho byari sawa ariko ntabwo yagiye gutanga kandidatire yo kuba perezida ntabwo ariko bimera sinose nubwo nyine wayitangiye muri gereza ariko yari yashakaga kugira ngo yibutse ko ataraburana mu gihe cy'imyaka 3 ariko minsi 30 ndagendera kuri twitter yakorera ko ibibazo bimwe na bimwe wagiye ubisubiza aho wagiye uvuga ati ibyari gutanga kandidatire cyangwa se kwiyamamariza iriya myanya yo kuba perezida wa repubulika cyangwa se abadepite ati byatangiye kuzamo na komite aba twagiye tubonamo nk'uwo waje adafite na tike ni umugabo witwa uriya waje adafite ahubwo reka mfite umugabo akanari nakibagiwe
kwagereza she make touch zo huko buri mukandida agomba gutanga nimero ya mu page yanditse mu mazina ye koko ukuvuga iki kandida perezida buzituke twamuvugiriza induru kuko bishobotse twanamukubita ibishare twakubita n'ibiti byose se kuba umuntu ashoboye ariko kuri kandida depute beremewe kuri tike mugiye mu mutwe birimo ubuzi mugiye mu mutwe birimo sinakubwiye se kuri no kwiga amategeko yoroje nati cyari ko yakinjiramo kubyo ubudepite kumva zinkabiriya nakubwiye mukanya usharuzi ko zikandi naraje gushaka bazamushyira ubwo twerekana ngo aje kavuga nkabiriya navuze mukanya kubyo abadepite none akatubwira nk'iyo mushinga 10 y'amategeko nubwo yabuze tike ariko iyo mushinga 10 y'amategeko ayitubwiye yakinjiramo papa uko mafite intelligence yo kunaviga mu buryo itegeko ryandikwa n'uburyo ricurwa kugira ngo rikorere abanyagihugu yego yumvira indamutima z'abanyarwanda ese ni gauchist right wing left wing ni liberal ni conservateur niyo twumva ko ametriza kuri mu depute yego icyo gihe abanyarwanda twanamuhitike ubwo mu depute ni umuntu ujaga ngo nge mfite ubwonko bushoboye kwandika amategeko abereye abanyarwanda atunganya u Rwanda abantu bakishyira bakizana kandi bakanezerwa bakagubwa neza ntabwo abaje kuturatira amafaranga atunze iyo rero muvuze ngo umuntu yabuze tike ngo yaje gutanga tire ku buyobozi mukabigira birebire bitari inyereka yuko uri injishi icyo dukeneye muri depute icyo dukeneye muri perezida kuko binshi dukeneye muri perezida kugira ngo ukigire ugomba kufite n'amafaranga ariko icyo dukeneye muri depute ni hano we judge the content of your ideas nimukanengo ariko nimukanengo pepepe nk'abantu mutubazi mbana naganije mu munengo ushyire muzungu yabuze amafaranga y'itike nubwo bakuyemo ahubwo mugahita munamukoresha fundraising mugahita muvuga ngo yarayabonye miliyoni 10 zose ariko nanone nawe akatwereka ko mbere ko mukusanyiriza afite ibitekerezo ese koko by'umudepite n'izi muzanye ukore abantu bazatanga kandidatire ku mwanya w'umudepite iyo urebye ubona afite ibitekerezo by'umuntu nyine uri kuri karimbo ya depite tubwizanye ukore tell me ariko kuba wendara icyo cyizere yo confidence yo kuba nagiye no kudepoza numva ko aba bifite are you sure icyo ko mbitekereza kuko ntabwo yakwifata mu gitondo ngo abyuka itagenda process birangaragara ko mutazi haramutse agiye aradashoboye kwandika amategeko digne de son nom ingaruka byagira bigaragara ko mutazi imbaraga z'amategeko so on the other side we biba bitandukanye buri gihugu kigira umwihariko wacyo biragoye yuko umuntu abona abantu bateranye amafaranga kugira ngo bamwajye kwiyamamaza uko amafaranga bayaha umuntu uzagira akagira power akagira ubwo rero kuko hari igihe uzicara bigatekerezwa n'abandi bo ukabitora gusa abantu bareba imbaraga ufite zo kugena ibitorwa cyangwa se kubitekereza bagaperereza bamenya ubitekereza akaba ariwe bahereza ubushobozi wowe bakaguta ibishokoro ni ubwo buryo abantu baburamo amatike nyine yo kuza kudepoza ariko ibyo ntabwo ari ikibazo amafaranga abayafite sibo bafite ibitekerezo n'abafite ibitekerezo sibo bafite amafaranga ibyo ntabwo ari ikibazo akabazo ka nyuma y'ibindi wagiye unyuramo cyane cyangwa se wagiye ubyitsaho nakavuga ngo ese koko hari abo twagiye tubona bagiye baturuka hanze cyangwa se baturutse mu bihugu bihana imbibi n'u Rwanda cyangwa se hanze y'igihugu baje mu Rwanda ariko batazi ngo uru Rwanda turimo rugeze kuri uru rwego rwavuye hano ubwo ndabuze uko maze uvuga ati ashobora kuba atazi na wa muzigita ahantu uherereye runaka ufite amateka ya nayo aba bantu urabona bari kalifiye kuba bagomba kuba bakwatendinga iyi myanya cyangwa se aya matora tugiye kuzajyamo
nabisobanuye mu buryo butandukanye iyo utigeze ukora mu buyobozi bw'igihugu kwiyamamariza kukiyobora ntibibaho keretse iyo watorejwe hanze reka mfate urugero rworoshye Paul Kagame ajya kuyobora bwa mbere mu Rwanda ntabwo yari yageze ayobora u Rwanda ariko yari yewe utasi muri Uganda yari azi rero ko igihugu gihumeka yari azi ko igihugu kimuvinga kandi mu gutangira yoberanye n'abandi wenda bayoboye mu Rwanda batijanditse muri jenoside so bifite uko bikorwa ntabwo wazi uringurukera ngo uhite utangirira mu kuyobora igihugu icyo gihe bibaye nabigusobanuriye bisaba yuko uba ufite ibitekerezo bidasanzwe ufite popularity idasanzwe nka George Weah yes George Weah uherutse gutsindwa ejo bundi ariko nanone abari muri system icyo twita deep state bakagukorera endorsements none nubwo utabaye muri system bikamera wa ngo duhagarare tujye imbere twe system twayibayemo nta kibazo ibyo ukeneye byose bizaba dufite tugize gute tubifite uko niko bikora uzi ariwe Trump yari kwiyamamaza inyuma ye akunda guhagarara akashyira abameya abagavana aba senators bose bashyigikiye kandidatire ye aba bantu baza kwiyamamaza hari umwe wabona abantu bo mu nzego z'ubuyobozi cyangwa bazihozemo bamuhagarara inyuma icumi none ubu atari ikibazo ikibazo gikomeye Trump aragusha kureba yuko Elon Musk yamwandosinga urumva atari ikibazo nimba udashobora kubona abayobozi bari mu buyobozi already n'ababihozemo kandi bagize amateka akomeye baguhagarara inyuma n'abacuruzi bakomeye baguhagarara inyuma fizikari kuri televiziyo wajya uvuga bati yego nibyo za artificial intelligence n'abahanzi muri amerika kadibi yandosinga uyu ejo kandosinga undi kanya wese nawe niwe ibi bintu mwaretse kubikinamo komedi wani ni igihugu ntabwo ari Gen Z platform so rero abantu bava hanze biterwa n'ibyo baba barakoze aho hanze bigatukana nanone n'uburyo bubatse imbaraga muri sisiteme ihari cyangwa se n'ibyo bayikozemo iyo sisiteme ihari kuko nanone tugomba kumenya uko ibintu bikorwa u Rwanda rugomba gukomeza gutera imbere ntabwo rugomba kujya inyuma kandi icyo utabamo ntabwo uba ukizi nabwize ukuri Paul Kagame umujyanye kuyobora muri amerika none se ntabwo yahayoboye gusa wenda afite avantage ko yayoboye mu Rwanda akorana n'ubuyobozi bwa afurika butandukanye n'ubuyobozi bw'isi mu buryo butandukanye ariko haba haburamo iyo touch ku buryo agiye guhagararana n'uwayoboye muri sisiteme yahari ya noneho wenda wabaye senateri imyaka 20 wabaye gavana imyaka wenda 10 bahagararanye byamugora kwemeza abanyamerika ngo muntore kandi hari uwo wundi icyakora byamusaba ko afite ibitekerezo bidasanzwe kandi uwo nguwo umenyerewe muri sisiteme akaba ari nk'aho ibitekerezo bye na sisiteme yakozemo abaturage bari babihaze bakeneye complete change hariya muri senegal ku bwa Macky Sall n'umuhungu we amaduba wari prime minister we watsinzwe na Ousmane Sonko ndetse na Ndiomaye Faye amatora ejo nibwo yazangiza kuyabara ku cyumweru rwazangiza kuyabara muri south africa aho anc na Cyril Ramaphosa bagiye gutakaza majorite mu nteko bagiye gutakaza majorite mu nteko biravuga ngo bakeneye kwiyunga na EFF cyangwa se na MK ya Jacob Zuma cyangwa se zombi uko ari ebyiri bagakora koalisheni ari batatu kugira ngo babashe
kongera kuyobora South Africa. Aunga ibyo nibiba bizaba bikujya mu murongo w'Imana atubwiye aya matora ya South Africa yagutanye Imana atubwiye ngo Julius Malema ni umusuzugura mu munsi nazayobora South Africa. Yego. So uyu munsi ariko mu myaka iri imbere ashaka kuzayobora. Urumva rero ko yifatanya na ANC kugira ngo babashe kubona majorite iyobora South Africa. Ko nibagira 40 birabisa wako bihuza n'ishyaka rinini. Nibagira muri za 48 bashaka kwihuza n'agashyaka gato gato ka waya waya cyangwa tubiri cyangwa dutatu duto duto. So aho ngaho rero mvuga ngo abanyarwanda haruko amatora agenda haruko ubuyobozi bw'igihugu bugenda hari biba bisabwa bitari byo neke isaba bigatuma nabantu bameze nk'abatuzuye mutwe baza kandi birababaje nge binsuzuguriza igihugu sinigera nkubwira ngo birabe binshimishije ntabwo binshimishije rwose yego nanezezwa nuko Paul Kagame yari ari umwe tukamutora twese cyangwa se utashaka kumutora akarigira imfabusa tukameke ngashoba yuko nta waje gukina we komera ngabazungu babireba nabi baramaze ubundi se iyo twagize abakandida 8 bibabuza kutuvuga ibyo bashaka mu Rwanda classified bayikoze kuko ko dutaho kandi arakeya se but no comedy not stupidity not immaturity not joking and bragging over a nation ntago biriya bintu njya mbishyigikira nubwo mbyihanganira ntagaruko mba ntabibonye cyangwa se bitaba bitambabaje it's a shame it's disgusting and it's ridiculous kandi reka mvuge ngo kuri uyu ujyana iyo kandidatire urajya he urajya he mutazi ni umunyabwenge uri umuhanga turagukunda ariko ujyanye kandidatire uri ikigoryi urajya he unaho ku mwanya wa perezida n'undi kuvuga uba depite byo as long as consensus yabaye it's okay it's fine mutabareka igihe cyatujyanye n'undi tuzayivuga wenda tumaze kubona results zo muri neke tuzaguha indi party tu wenda tubigaragaza cyangwa se turebera hamwe bino tuvuze dusamarize ngo turebe se ibyo twavuga ibyo twahuje ibyo bimeze bite kanyemeye tuzakwi abo bazemera kandidatire bakuremo barafinda cyangwa mwihanangirize n'undi wese uzapresinga FDRR bazamuta ibishokoro n'uzapresinga ingabire bitwari bamuta ibishokoro they are in selectionist abo bundi kuvuga FDRR ingabire bitwari rusesabagina they are in selectionists ahanga rero nta mikino irimo ntibahiswemo no in selectionist ni umuntu ushaguri ku butegetsi ku mbaraga iyo rero uri in selectionist cyangwa se ukaririmba ugashimagiza in selectionist buriya muri Amerika Trump ari kintu yakora kimwe cyonyine akava kuri ballot bango Osama bin Laden yari umuntu w'umujama cyane iryo ryonyine ubushokoro upresinze umuntu wateye igihugu arakirasa yica abanyagihugu ashwanyaguza etage akora terrorism praising a terrorist remove you from the ballot so hari ibintu tugomba kwiga no gusobanukirwa no kumenya mbere y'uko abantu batanze za makandidatire ngo abantu ngo bagize gute yajya no kuvuga ukumva ibitekerezo bye ntibivayo neza wowe uzahura nabo n'umunyamakuru uzabansaba mujye mudufasha n'ubundi mu muzatsindwa ariko at least ibitekerezo byanyu mubigorore mubitere ipasi mubimurongo mukivuge kishireyo tucyumve at least ni mu agenda mugaruka mutagaruka ibitekerezo wenda niba arimo akantu gafite igufwa kazagirira umumaro abanyarwanda kuko ni in the end urukwiyamaza kuko wenda ukunda abanyarwanda uri supposed ko wakiyamamaza gukunda abanyarwanda ubifuriza ibyiza mutabazi ibyo mvuga ni uko nifuza ibyiza abanyarwanda si uko nifuza imyanya cyangwa nyirwanira ahubwo ni uko mba numva ko hari icyo byafasha abayirwanira abafite ishyaka mu myaka 10 iri imbere kuzayirwanira cyangwa se no gufasha abanyarwanda kugira ngo batayobywa yego none se wowe umuntu aramusaje akavuga ngo azahemba abashomeri bose buriya ni nkacyo Diane yavuze ngo azaza umutekano wo mu nda ngo abantu bose babone ibyo kurya batavunitse uzi icyo bisobanuye ndiko ibyo bintu bisobanuye ko aza yaha nk'abanyarwanda 100,000 buri munyarwanda wese udafite akazi akamuha 100,000 tubareke abanyarwanda 10,000,000 bose bakeneye 100,000 bya Diane 100,000 nabikubye gukuba 10,000,000 nsanga ni triyoni imwe
$1 billion. Urwanda rufite budget ya miliyari 5 z'amadolari. Eshatu muri zo ziva mu misoro y'abanyarwanda. Ebyiri ziva mu nkunga n'ibindi bitandukanye. None iyi miliyari y'amadolari hari abazungu mwavuganye bazayiguha kugira ngo abantu bose barye nyine bitabavunye. Ese Kagame wowe yarabyanze? Ntabwo ikibazo uri kutubwira ko wabikora. Ese hari ibintu byatwaraga miliyari uzavanamo kandi yinjiraga ntagabanyuke? Hari ibihari. None se nk'uramutse uvuze ngo abanyarwanda bose baba bashomeye uzabaha ibihumbi 100, yego biraryoshye kuko bizana kutaburara, kutabura aho urara no kutambara ubusa. Corner of Maslow, basic need. Idealistically, you are a perfect candidate, but in reality, you are a scam and a then a scroll politic. Urengera abantu mwita escrow politique. This is escrow politique. Baraho, baraho. Bitesha mutwe. Na Imana Padre Thomas. Abantu bo baraho baraho bitesha mutwe gusa. Agucunze ufite amafaranga yawe agukiza. Ari umubeshyi n'indyarya mbi cyane. Idafite projet politique na musimamo na intelligence yo kumenya ibi bintu byazagerwa mu myaka 70. Kuri kuba ko n'imisoro ari myinshi ko n'abashoramari b'abazungu uri kuvuga ngo babirukane ngo baraborohereza cyane ngo bozorohereza b'abanyarwanda diya boyoza umushoramari ufite amafaranga menshi diya diya diyane diya nimba ushaka kuyobora igihugu uvanamo amarangamutima ntabwo umuntu azazana miliyari y'amadolari ngo wigire inzanga. Warren Buffett ntahinga mu Busesera. Warren Buffett yatunze miliyari zirenga 100 z'amadolari. Uyu yaje umureba icyoroshye ngo nako ari aho hanze. Oya wenda nawe yaramutse rwo afite twaganira cyangwa se n'undi umuntu wa Kimisagara n'undi muntu. Sinzi impamvu iyo umuntu agiye muri politiki agomba no kubanza kumva the principles of politics. Wizi ushatse kutubwira ko uri umubikira cyane n'umufaratiri. Politics sera di possible ni ukubuza ibishoboka, ni ukubuza ibyatanga umusaruro akaba ari nabyo ukora. None se nimba udashobora kongeza imisoro ngo abanyarwanda basore miliyari enye mu mwanya w'eshatu, nimba n'uburyo abanyarwanda basoreshwa umeze nk'uri kubwira abantu ngo birakamura umuturage, urabuhindutse sikoro rero. Nimba uvuga yuko ugiye kugabanya imisoro ariko ukavuga yuko abantu bose bazarya ibivuye, ese ni ikibazo? Ubwo icyo gihe rero najya kwiyamamaza azatubwira. Nzakatinga budget ya RDF, nzakatinga budget ya polisi, nzakatinga azatubwira. Kuko rien ne s'opère muri ekonomi ari hamere ivuga ngo rien ne s'opère, rien ne s'opère. Il y a un changement de compte. Muri shimwa ngo rien ne s'opère, rien ne s'opère. Il y a la transformation de la matière. Ngo amafaranga iyo akuye hamwe iya debise hamwe iya kreditande ko yize akawuntensi ubwo ari kubyumva ndi kuvuga ururimi yumva. Ayo mafaranga uzajyana muri ibyo uri kubwira abanyarwanda bagashyuha imitwe n'umutekano w'ibyo kurya n'uw'imiturire uzayavana he? Hamuta, reka dusoze rero n'ubundi tuzagaruka kuri pariti tuyenda tubigarukaho cyane. Reka mushimire cyane kubwa ikiganiro cyiza, arakoze cyane. Ya mwakoze namwe badukurikiye. Nimukarakare, nimukarakazwe n'ubusa. Kabiri mukazwe ngo mutabazi ngo umuhanga ngariko. Mbese utekereza ko Imana yangize umuhanga ngo njye musorwa n'injiji cyabaswa nkawe? Sasa rero ntimukajye muzana amatiku buriya muri komenti. Niba umuntu ari umuhanga umva ko atari ikirego cyawe kumukritisayizinga. Hari abandi bahanga ahandi hantu bazamubwira ati mutaba, natwe turi abahanga reka tugukosora. Ariko wowe nimba uzi ko mu bahanga utabarirwamo, don't criticize. Choosers ntacyo bimaze. Ntabwo ukwalifayinga for that. I do that rero kubera icyo ubikora rero. So murakoze rero, ndabashimiye kandi ndabakunda. Reka twese tuzagira uruhare gutora ngo ni flex
nibaze nadatoye cyangwa sibanze ntatoye ngo reka abajene twese tubikurikirane reka rero nk'abanyarwanda dukomeze kubikurikirana thank you so much yep